twongeye kubasuza abakunzi ba Newmind Media nk'ibisanzwe tuba tuje tugiye kubagezaho inkuru ziri gucaracara ku mbuga nkoranyambaga cyangwa se ibiri muri showbiz nyarwanda no hanze yabyo turabasuhuzaho muherereye hose mwumva ururimi rw'ikinyarwanda nkuko muri kubibona rero hanga kuri screen zacu dufite Kenson Kenson yagosho yamutumiye avuga ukuri kose ndagira ngo wumve amagambo Kenson yavuze niyo aza kuza guca impaka zose zabaye mu bintu numvishe cyangwa nawe wumvishe nkuko biri muri showbiz bari kubivuga ngo yanze kuririmba kubera kunywa Hennessy mu by'ukuri yavuze ukuri kose yongera nagaruka avuga ku mugabo bita Lucky hamwe n'uwita Bayingana ati ndabanenga cyane reka tubikurikire neza inkurirano mu magambo Kenson yatangaje yavuze yuko mu by'ukuri atigeze yanga gufasha umuvandimwe Ben ati kandi nanone ntago nanze kujya gukora performing kubera kunywa inzoga yitwa Hennessy mu by'ukuri barabeshya ntago ari byo agusa ikiriho cyo banze kunyishyura ati nanone kutanyishyura ntago byari kumbuza gufasha umuvandimwe ati dore ko njyewe namukoreraga akazi ko kumubekinga yaranyishyuye yankoreye akazi gakomeye cyane kuba narangiye mfite aho ngeze ati ni umuntu wateye itafari kugira ngo nanjye ngaragare muri showbiz nyarwanda umwundwe n'abaturage nk'uko umeze Kenson arongera aratangaza aravuga ati mu by'ukuri njye ntago nanze kuririmba kubera njyewe ati cyakora igishoboka cyo contract twari twemeranyije ntago babashije ko bakusuza amasezerano ati niyo mpamvu rero kuririmba bitashobotse bitewe na timu yanjye yaje gufata umwanzuro ababona ko kabari n'agasuzuguro gakomeye cyane mu marira menshi akomeye cyane akavuga ngo ati munyamakuru bita Lucky yatangaje ko bamaye miliyoni yavase nkanga kuririmba ati mu by'ukuri biteye agahinda kuko sinanavuga na vase bageze bama ati kuko ayo mafaranga sinakigera nyavuga ati kuyavuga biteye isoni biteye n'agahinda kuko ntago ari ikintu nanavuga ngo gishimishe n'umunyarwanda Kenson n'ikindi cyamubabaje we ku giti cye timu ifite ikibazo ntago yakanga guperforminga ahubwo icyabayeho ngo nuko bakomeje kumubeshya cyane bakamubeshya amafaranga nagaragare finali bagashaka kaza kuririmba akongera akavuga ko umunyamakuru bita Lucky yaramubeshye mu by'ukuri ati uyu mafaranga yigeze abone bayamuha ese niwe wayohereje ati ntabwo yarazi deal bakirinye hagati ya Kenson n'ababa bakoranye contract ati ni ikintu gikomeye cyane kubona Lucky avuga ibintu adahagazeho atanaka ati ndamunenga cyane ati nkongera nkanenga n'undi bita Bayingana ati nawe ndamunenga kuko ntagaze ibyo yavuze cyangwa ibyo yabyitiriyemo bitari ngombwa tukagaruka kandi nanone Ariel Wayz aravuga kuri Kenson akavuga ko Kenson ibyo avuga ari ukuri ukuri kandi kuzima ati byatumye abahanzi bose twari dufite hariya contract twishyurwa kandi nandaro ni Kenson yataba Kenson ntabwo twari kwishyurwa ati mu by'ukuri ibyo avuga ni ukuri Kenson ntiyishyuwe iyo ni amagambo ya Ariel Wayz yatangaje ku giti cye hano yayakuye makuru twayakuye kuri The Choice Live niho yabivugiye uze gutarukirayo urabisangayo byose ngayo nguko rero amakuru yarari kuri uyu munsi n'imihanda yose ku mbuga nkoranyambaga yarahari yarayangaya twabashije kuba twabakusanyiriza ukuri nuko kugiye ahagaragara Kenson ntabwo yanze guperforminga kubera gusinda cyangwa ubusinzi Kenson kuri kwa ari guhari nuko banze kumwishyura akaba ariyo mpamvu ataperforminze twari turi kuri Newmind Media yanjye mwabanaga 47 ibihe byiza kuri muri wowe udukurikiye aho uri hose umunsi umwe amahoro y'Imana akomeza abane na cha cha.